ikaze mwe mukuri kiganiro isonga mu kwese imihigo cy'akarere ka Gisagara. Mu kuzamura akarere ka Gisagara, urubyiruko rwafashwe nk'umusingi. Urubyiruko rwahawe amahirwe ndetse ruhabwa n'ubushobozi ngo rwubakirweho mu iterambere rirambye ry'akarere ka Gisagara. Bamwe bari mu bucuruzi, abandi mu buhinzi bw'umwuga, abandi mu bukorikori, ariko bose baratanga icyizere cyo kuzamura Gisagara mu nzego zose. Mu kiganiro isonga mu kwese imihigo cy'uyu munsi, turaganira n'urubyiruko rwo mu karere ka Gisagara, twumva uko bari kwiteza imbere binyuze mu mahirwe bahawe na Leta y'u Rwanda. Nge ni Theo Blaise Kigabo, ikaze kuri mwese muri iki kiganiro. Kimwe n'ahandi mu Rwanda, mu karere ka Gisagara urubyiruko rwahawe amahirwe yo kubafasha kwiteza imbere binyuze muri gahunda zinyuranye za Leta y'u Rwanda yashyizeho. Kwigisha imyuga ni kimwe mu byakozwe n'akarere ka Gisagara, aho bakiriho amasomo y'igihe gito afasha kumenya umwuga, maze akarere ka Gisagara kakabunganira mu kubona ibikoresho bakihangira imirimo. Agakiriro ka Rwanza ni hamwe muhigishirizwa imyuga. Ubwo twasuraga, twasanze urubyiruko ruri kwiteza imbere rudoda imyenda rugomba kugurisha binyuze mu mwuga bari bamaze kwiga, bagahabwa imashini kufatanya n'akarere ka Gisagara. Mbereho urebye ubuzima bwari buhagaze nabi, kuko urebye mbere yuko bashe kwiga uyu mwuga no kurya naryaga rimwe ku munsi, ubuzima bwari bugoye cyane, kuko no kubona umwenda wo kwambara ngo nambare umwenda mwiza byari bingoye. Uyu munsi ibintu bimeze neza kubera ko twabashije kwiga umwuga turawumenya. Bigeze aho rero baravuga bati nta kuntu umuntu umwe yakorera hano undi agakorera hariya, nimwiyegeranye noneho tubakorere koperative mubashe gukora ibintu byiza kandi binoze. Ubwo rero nibwo twibonye nyine baduhaye amamashini meza y'icyerekezo, duhurira hano nk'urubyiruko. Ubu aho bigeze tubasha gukora imyenda myiza tukohereza mu masoko, nibura umuntu akabona amafaranga nubwo atari menshi ariko ayo kwiteza imbere makeya akaboneka. Imyuga inyuranye ifasha abanyagisagara kwishakamo ibisubizo nayo yashyizwemo imbaraga. Urugero rw'ibishoboka mu karere ka Gisagara ni abakora amasabune. Uyu munsi afashije abanyagisagara kubona amasabune hafi yabo batabanje kuyavana hanze y'akarere ka Gisagara nk'uko byahoze mu minsi yashize. Avoka, turafata avoka yeze neza tukayitara, tukamara kuyitara tukareba ko ni nzima yujuje ubuziranenge, tukayifata tukazitonora tukazishyira mu kibase cyangwa mu kidomoro, twarangiza tukazifata tukazishyiramo hano wa mutsima wacu tukawushyiramo hano, imashini ikazitura neza kugeza ubwo zoroha ku buryo nta kindi kintu wabonamo kitaravuka. Hanyuma twamara kuzikuramo hano tukazishyira kuri kidasezi kina kiriya tukanika, nta bubisi zigifite. Twamara kuzifata tukazishyira hano tukazishyira muri kano gafuka tukazifunga neza tugashyira muri iyi mashini. Hanyuma imashini ikazimanura munsi amavuta agatunguka hasi, ikazipuresa amavuta agatunguka hasi. Tuvanamo amavuta yo kurya ndetse n'amavuta yo gukoresha muri vaseline no mu masabune. Abari mu bucuruzi nawe uyu munsi bahamya neza ko nk'urubyiruko amahirwe bahawe yabyariye umusaruro mwinshi, ibitumye uyu munsi bari kwiteza imbere ndetse n'akarere kabo muri rusange. Ubucuruzi bw'ibitenge nabonaga burimo abantu b'abamama kandi burimo n'amafaranga menshi, ariko nk'umusore ndavuga ati reka nanjye njyemo ndebe yuko nanjye nabonamo amafaranga, ngira amahirwe biramira ariko mbura ubushobozi. Ariko nzakuza kubona Leta idutekereje nk'urubyiruko biciye muri gahunda yo kuremera program, nanjye nkora umushinga ngamije kugira ngo nagure ibyo nakoraga. Kubw'amahirwe rero uwo mushinga byaje gucamo baramfata bampaye amafaranga nagura ibikorwa byanjye. Amahirwe nk'urubyiruko dufite mu karere ka Gisagara ni ukugira abayobozi badukunda batureberera nk'urubyiruko icyiza. Nabwira urubyiruko kutinyuka nabo bagakora imishinga myiza, kuko Leta irahari kugira ngo iduteze imbere muri iyo mishinga yacu tuba twakoze. Urubyiruko, icyerezo cyanjye ntabwo ari ugucuruza ibitenge gusa, ahubwo nitubona ubushobozi twanakora n'inganda zibikora.
twakora inganda tubonye ubushobozi abiciye mu mishinga ikinyuranye nyine ikizere ni cyose ku rubyiruko rwo mu karere ka Gisagara ko bikomeje gutya mu nzira birimo gukirigita ifaranga kuri bo bitaba bikiri inzozi nk'uko mbere babitekerezaga dufite amahirwe menshi muri kano karere kacu ka Gisagara rwose mba mbona batwitayeho cyane uko babishoboye niko babikora wenda nk'amahirwe hari naheraho dufite yego center hano ku karere impande ya karere neza dufite agakiriro save noneho rero n'ikindi cyashimishije kindi hariho wenda no kuremera urubyiruko wenda nyuze muri make kuremera urubyiruko hano mu karere ka Gisagara uko bimeze barimo barareba abana bafite wenda nko kuba bagira ikintu bageraho bakabaha amafaranga baremera kugira ngo babashe kwizamura iterambere uko mbibona nkanjye nk'urubyiruko umutoya cyane ndimo kubyiruka pe bikomeje gutya bikagenda gutya wenda tugakomeza turi kuri ino ritme twanagerana kure hari abajya bavuga ngo Kigali nibo bantu baba barabaye abantu badanje mu by'ukuri turamutse tugize Imana tukagira Imana tukagoma kuri ritme tugakugira abayobozi bacu beza twari dufite twanasumba ni Kigali urubyiruko pe baratwitayeho nta n'ukuntu batagira ubuyobozi bw'akarere ka Gisagara buvuga ko nta gukura ku rugi ko bazakomeza kwahafura u Rwanda rw'ejo mu rwego rwo kubaka u Rwanda twifuza ntabwo ari hano gusa hari n'ibindi bigo dufite biri mu karere nka Yego Center yashyiriweho ikigo cy'urubyiruko dufite n'ayandi mativeti tiveti iri Gikonko mu gusa Kigembe hari n'ayandi dufite hariya mu murenge wa Ndora twabishyizeho rero ku bufatanye n'ibigo by'urubyiruko ndetse na Minisiteri y'Uburezi kugira ngo byokipe urubyiruko nk'uko mubibona ariko binabokipa bajyana mu buryo bwo kwishobora bwo kuva mu bushomeri kuva mu buzererezi bagakora kandi bagakora no ku mafaranga uko bagenda bakura ari nako bagenda bubaka n'ubushobozi twibanda cyane kuba mu cyiciro cya mbere urugero nk'aba ngaba umubare munini n'uw'abana bava mu miryango y'icyiciro cya mbere hano harimo abana 41 batangiye biga tubahuriza hamwe ariko tuza gusanga buri wese naza kujya nitumushakira ubushobozi akajya kwiga akajya gukorera ahantu hatandukanye rimwe na rimwe hari igihe niyo ari igikoresho tumuhaye kubera ko batatekereza imbere harambye atakigurisha ariko iyo ahita akigurisha ariko iyo bimbumbiye hano hamwe biratworohera bagakorera mu makoperative bikaborohera gufata inguzanyo biborohera gukora bunguka muraza kubibona tubanza kubahugura tukabazanira n'ubahugura ku bijyanye n'imikoreshereze y'amafaranga kugira ngo bumve buri wese azunguka gute nabo tuba twateguye initi bishinzwe ikabahugura bakabona kujya hamwe rero bagatangira noneho gukora bagamije gukora ku mafaranga icyo dushaka nka kugera kuri resulta ya nyuma ni nk'iyi aho umwana aba yarangije kugera gukorera hamwe n'abandi agatangira kugira ubushobozi tubifata nabyo nka graduation baza nyine ubona ari abana bava mu miryango ikennye ndetse rimwe na rimwe no mu mutwe hari ibyo baba batazi kuko iyo ari hano uhita ubonaho kumwigishiririza izindi gahunda ndabashimiye mwe mwanye natwe mu kiganiro isonga mu kwesa imihigo cy'uyu munsi muswarebe hamwe ibijyanye n'urubyiruko ruri gufashwa kwiteza imbere binyuze muri gahunda zinyuranye zashyizweho na Leta y'u Rwanda ikiganiro nk'iki ni ubutaha ukeneye isonga birambuye ku kiganiro wasuruga rwa internet rw'akarere ka Gisagara ni www.gisagara.gov.rw na Leta wo bleze kigabo ibihe byiza kuri mwese.